Mwongeye kwirirwa abakunzi ba SETI na SEKA. Twagarutse tubatumye umusitari wano wa danje ntabaho. Ni cyamamare n'ikirangirira reza bamwita Sanjo. Welcome. Yo. Maniga zo yo man. Mwabonye rero. Yiyiziye ntibisanzwe nago tujya tubasondeka murabizi uyu we ni icyokere ni icyuka aririmbye hirya no hino ararapa muramuzi muramubona nkuko mubizi rero reka tumuhakanye nawe yigaragaze nkuko bisanzwe nago tumuvugira ari arahibereye Sanjo. Yo. Ugo. Yo, Life is good. Ewana Sanjo, bageze kuri SETI na SEKA live. Bari kukureba isi yose ire kukubona. Ni studio ya mbere kabisa. Urabona ko rwose iyi studio nagibaho mu Rwanda. Twateguye. Noneho abakunzi bawe baragira ngo ubahitemo agapela wana. Yo maniga ntuzahore n'umwana w'indaya bro azakureka kusatse man bro ariko ugera inyuma itagoye fuck em on. Man bro turarapa man twarapye kubwa Karisimbi turarapa kubwa babugira na gwa ngombe bose man bro yeah what's up man bro yo tatrumiro man Ewana batemo. Yo nyiramuhwere bro nya ntuzanyinishe bro njyewe tujye duhunga bro man bad boy man from the city from the street man. Oh my brother wayumvise ariko wayumvise yola nakwica mwabyiyumviye rero ubwo urabizi twebwe nago turambira nago twirize umunsi hari kandi batamo dusoza nago urumva mba naje nategura ibintu byanye neza fresh makeka nunyishura man bro life is more bro. Bakunze bacu mwamubonye twamuzanye nabandi bacu batandukanye kuzajya tubabagezaho buri kanya kubuje nuko bukeye yoretse kubazanira uwo bita SETI mwaramwiyumviye biba mwita Sanjo ewan umetesa kutoka Indiana bro tunajua rock Kiswahili sasa tunasema kila kitu chochote bro ubwo rero naho ubutaha ciao